turabe twese gaya mahanga yajahikanwa kumagare. Come on, come see over the hills of Africa, bicycle riding, everybody's watching. Irushanwa ridasanzwe rigera mu ntara zose. Umukino, umukino w'amagare, w'amagare. Irushanwa, irushanwa Tour du Rwanda. We really gotta have fun. You don't really wanna miss out. What you know, amagare, amagare. Irushanwa, irushanwa tu du Rwanda. Muhanga hamaze gusorezwa agace ka gatandatu ka Tour du Rwanda 2020 agace kaje kwegukanwa nkuko byagenze ku munsi wejo imusanze n'umunya Colombia Restrepo Valencia Jonathan. Uyu mugabo amaze gutwara uduce dutatu muri Tour du Rwanda, akaba abaye n'umukinnyi wa gatatu mu mateka ya Tour du Rwanda utwaye uduce tubiri twikurikiranya. Waheruka kubikora n'imera w'Ikudus. Uyu mugabo akaba akomeje kugenda yerekana imbaraga mu bijyanye na sprint cyangwa se gusiga abakinnyi bageze ku murongo, ko n'ubu yabikoze ubwo yasigaga abakinnyi babiri bari kumwe, harimo uyu musore Scaling w'ikipe ya Israel Startup Nation no kipe ya World Tour iri hano muri Tour du Rwanda. N'umukinnyi wagiye kuva ku kilometero cya 78 ubwo abakinnyi bari bakiri hamwe ariko akafata icyemezo agakurikira abandi babiri bagiye imbere, barimo uyu Scaling nyine waruri imbere, Scaling Patrick ndetse na mugenzi we akaba ari Awek, bose bari imbere. Bivuze ko yagaragaje imbaraga kuri uyu munsi ndetse yanabikoje ku munsi wejo, aho kuri ubu ngubu izina rizaguma muri Tour du Rwanda cyangwa se mu matwi y'abakunzi ba Tour du Rwanda ari Restrepo Valencia. Nubwo wenda amahirwe yo kwerekana Tour du Rwanda yo ntayafite, gusa n'izina rizaguma muri benshi kubera uburyo yagiye avugwa muri etape zitandukanye. Yaravuzwe i Rusizi, avugwa i Musanze, n'uyu munsi yavugwaga hano i Muhanga. Rero ni agaceke gafite ibirometero 127 na metero 600 katangira i Musanze ku isaha ya 3 kakaza kugera hano i Muhanga ku masaha y'isaha 25 gutyo. Urebye ni agace kanahiriye abanyarwanda, niko umuntu yavuga kuko mugishamo yize ne waje kufatia icyemezo ubwo habaraga ibirometero 30 akava mu gikundi cya kirimo mayo jone, nkuko nabidutangarije ngo nyuma yo kubona ko uyu musore wambaye mayo jone Tesfazione yaratangiye gutaka akavuga ati reka musiga hano nigendere, byaje kumuhira kuko ku masegonda ku minota 2 n'amasegonda 17 yarushogana Tesfazione. Kuri ubwo basigemo umunota umwe n'amasegonda 8 yonyine, bivuze ko kuri ubwo muri etape ebyiri zisigaye arimo yejo ku munsi wejo ya course contre la montre za muri pavezo kwa mutwe inshuro ebyiri ndetse na etape ya nyuma yiswe umuntu yakwitwa nka Karuvariyo, kuko ni inzira izabikomeye cyane. Izo zombi ko ari ebyiri biracyashoboka ko uno munota n'amasegonda 8 yabikuramo akaba yakwegukana Tour du Rwanda ukurikije n'imbaraga zakoreshejwe kuno munsi, akurikiza uburyo abanyaritera bagerageje bikanga. Biragaragara ko amahirwe n'ubundi yongeye kuzamuka akagera nko kuri 60% ko mugisha Moise yakwambara mayo jone cyaba ari gitangaza, kuko uretse no kuba binagoye ko ari umukinnyi w'u Rwanda wakwegukana Tour du Rwanda kuri kino cyiciro cya kabiri n'igice kimwe kuri cy'amakipe hari n'abakinnyi baje. Ariko niba ari gutekereza n'umukinnyi wa yegukana mu bakinnyi 15 bahagarariye u Rwanda, sinzi ko mugisha Moise iri zina ryari kuza muri batanu bari favori cyangwa se bahabwaga amahirwe. N'umukinnyi w'ikipe ya Saka, ikipe nshyashya ya Skol Adria Cycling Academy, ikipe nshya muri Tour du Rwanda, ikipe nshya ya Continental, kuko nta n'amezi abiri nta n'ukwezi kurashira ihawe ibyemezo na ISEA yuko ari ikipe iri Continental. Ni ikipe ariko yagaragaje nayo guhatana, igaragaje imbaraga. Ikizabona cyose muri rino siganwa bizamukuri bigaragaza ko hari akazi gakomeye bakoze, ariko icy'ingenzi ni ukureba uburyo gisha Moise nubwo atatwara mayo jone uno mwanya wa kabiri yaguma akaguma kuri podium agakomeza gukoresha imbaraga nkuko yazikoze kuri uno munsi
kuri uno munsi nyine gusa uno musore hari amazi imisi avuga ko abashobora kuba afite ikibazo mu kaboko ariko akaba amaze kudutangariza ko kino kibazo ntacyo agifite muri rusange kuko ngo akaboko ke ni karyerye mu gihe umusore Tesfazione Nathanael kuno munsi wageze ku murongo atishimye hamwe n'abanyaritira bagenzi be we ngo yaje kugira ikibazo cya rinete mu nzira nkuko yabidutangarije avuga ko ngo yaje kugira ikibazo cya rinete akaza kuzibura bigatuma akomeza kugenda nk'ibirometero 15 bya nyuma asa nk'utareba neza ari nayo mpamvu ino minota igera kuri ibiri yasizwe n'uwabaye wa mbere yaje kujyamo ndetse agasiga umunota umwe na Mugisha Moise wari umukurikiye gusa ntabwo umuntu yavuga wenda ijana ku ijana ko kuba umunota umwe wavuyemo hari icyo byongereye cyangwa se byacintege kuri uyu Tesfazione kubera ko ni umukinnyi ukomeye ariko byibura n'icyizere ko no mu minsi ibiri isigaye abanyarwanda bakwizera ko aricyo dushaka kuzakuramo ino Tour du Rwanda ya 2022. Kuri wowe muri rusange imibare yariteye gute nyuma yo kugeriza gukora mu munota umwe washoka na Tesfazione? Ya ni ibintu nishimiye cyane kubera yuko twaraye tubiganiyeho nk'abakinnyi tuvuga turi amusozi byanga bikunda ntiyo biraba byoroshye naje kubana basha gucesinga Eritrea yabashe kuba yazama umuvuduko ukomeye nawe Mahejo ni wabo babasha kuba bamurusha imbaraga Mahejo ni wabo yatangiye gutaka ndi kumwumva nanjye navuga ati oke ntangira utake mu kaye ndaje nanjye tubonane none imbani ishimwe kuko byaje kuba byampira ndagenda musigaho ngaho ndangije mugabanya mwibi ukizere no gukingana gute kuba wenda wakuramo n'umuntu usigaye ya iminsi isigaye ntago nizera neza yuko imeze nk'iyindi kuko ejo ibirometero bine ntago nzi neza niba abantu barimo no bose naburisha imbaraga ariko nzagerageza uko nshoboye ni time try nzagerageza uko nshoboye ngize amahirwe nakonya nkagabanya ibihe noneho ku munsi wa nyuma bikaba karushya noneho byabisigamo byose mbikuyemo ndetse nkanabongera n'ibindi cyane cyane ku munsi w'ejo muzaca muri provincial ebyiri mu gihe twumvaga ko ikibazo cy'akaboko nta mpungenge kuri ibyo byabiguteye akaboko gafite protection ubu ngubu nta kibazo kihambaye ndi kumva gafite ariko ndabizi neza ko kazaba kameze neza nzagerageza uko nshoboye kose